Aka niyo nkuru cyane. Ha kampani yanjye wapi wapi kampani, ni abakozi bari gukora nabi, ni ibiki? Ah, shukura zanze ibiki? Wapi wapi, iyi nama agiye kuremesha ndabirukana. Muraho neza, mukomere cyane. Cyane. Ah, ko mwitonzera. Umva rero, ikintu kinzanye, tutavugana byinshi, kuko ikintu kinzanye, mugiye gutaha mwese kuko tugiye gufunga. Twahombye, ibintu byabaye ibindi bindi, sibyo? Twahombye, ngiye kubirukana. Oya, ntabwo. None biri gupfira, ni ukuvuga ngo iyi kampani yacu ya shokora rwose, ndi kureba iri kugenda bigura intege, sinzi ikintu turakora. Umva mbabwire noneho rero ikintu kimwe, sibyo? Ikintu kimwe ndi kubabwira, inama ya nyuma mbaremesheje ni iyi ngiyi, nta ndende kuzagaruka hano. Iyi niyo nama ya nyuma. Kongera guhomba rimwe, ubwo mwese mbandikira dukora iki? Ariko hanyuma tukivuga ibyo mugitaha, umuntu witwa Kanyana we asigara, hari ibyo turavuganaho. Kanyana, wanyumviye? Wewe usigara, hari utuntu tugiye kuzuza, hari document tugiye kuzuza, abandi batahe. Mutahe, ariko mwumve ngo iyi ni inama ya nyuma mbabwiye. Nta gitekerezo nshaka, nta n'ibibazo nshaka, ibindi tuzabikemura hanyuma. Yego, mutahane amahoro. Kanyana we asigare dupange. Ariko boss ndamukema n'umureka. Ariko se wagize nari ndareka kubyirukana, bakoze ukuntu naragukunze, ariko se nawe wabibonye uretse kujijisha naragukunze. Ntabwo nta n'umuntu wagukoresha ngo atagukunda, Akanya, ni ukuri. Ntabwo byashoboka. Ikibazo cy'abakozi, umuntu abereka ko abakunze, mugatangira mukenda kumushoka. Mbese iyo umuntu akubereye Mwana uri umukozi, niyo mwiza, uri mpamvu mwiza mwana, reka Oya, mubwe oya, boss. Mwana uri mwiza. Oya. Kubera iki? Ibyo nibyo utazi nzakongeza. Oya, oya. Kuri kwezi kwa gatatu nzagushyiriraho amafaranga. Kereka twese nimba uzatwara. Oya oya, wenyine umwibara kuzi. Oya, oya. Ukunda abaze ko ibyanyu uzabirya uko Oya. nibyo ntabyo ushaka. Oya. Ntabyo ushaka. Ibyo haba harimo ikimenyane, ukanyangiza njyenyine, Waba abandi unyujijemo bakozi ijisho. bagasiga. Waba unyujijemo ijisho, ni ibyo ngibyo. Oya. Ndakubwira sohokera hasi, sohoka mvira aha ngaha. Ndagenda rwose, Genda, ndagenda. irukanka irukanka, nzakirukana. N'ibyo ngibyo nabyo aho neza. Yego. Mukomere, ntabwo nshaka ngo twicare kuko tugiye mu kazi, abandi tugiye mu kazi, ariko hari ikintu nari mbatumirije cyihuse. Twari tukiri mu kazi, mukora ko bahamagaye, tukiri mu bintu by'akazi, mwanyumvise? Ni ukuvuga ngo bitewe n'uko ni n'abavuye ku kampani yacu iri guhomba, nasanze koko ari byo, hari umukozi hano udakora usigara hano agafata ibintu akabijyana. Ubwo se ni nk'ubu? Hmm? Uwo nguwo twafashe gahunda yo gukora iki? Wo kumwirukana burundu, niwe waduhombeje. Ubwo se arimo? Harimo, hari shokora zimwe nasanze mu gasantere hariya hepfo, kandi zisanzemo abantu bazifite. Hari Ibyo izindi bintu ntabwo nsanzemo. nabikora muri iyi Nta kampani. muntu wabikora. Ariko Ntabwo wabikora. ceceka wumva, reka nta magambo ugeneye. Itangazo rimwe rya nyuma, abandi dusubira mu kazi. Umuntu witwa Kanyana atahe, ntagaruke mu kazi, niwe Ubwo ushatse kuvuga rero ko izo shokora wasanze hariya ari jye wari wazijyanye? Imyanzuro Kandi ariwe yarangiye. ukora cyane, boss. Niwe uri kugira inama Erererere. ibyo nakora. Boss. Ciao. Ukora akazi. Nakubwiye ngo- Boss, ndagenda. Niba namwe Ndagenda. mushaka Boss, kujyana ahubwo yagenda twajyana. Niba N'ubundi mushaka kujyana- n'ubundi iyi kampani yawe Toka. nijye wari uyifatiye runini, kangende. Toka. N'ubundi ugiye Ntawe ushaka mu kazi kanjye, genda ihute. Boss, natwe turagenda, natwe dushakira undi Mugende, abakozi barabuze, mugende. Kampani yawe Mugende. irasenyutse. N'ubundi ni Birapfuye kandi n'ubundi nimwe nitwe twakoraga mwahombaga izo shuka. mugende, n'ubundi Niba nimwe umuntu mwahombaga. yakoraga 200 Nababwiye akarya ngo 10. Nta bindi ndi kuvugana nawe, byararangiye. Boss, ubwo yatongera Ukora ajye gukora, amafaranga. ukora ajye mu kazi, udakora Uratwongeza. akore. Ibindi turabivugana nyuma mu yindi nama irakurikiraho. Mukore neza kandi ndagaruka saa 6. Uratwongeza. Sisibazo. Nimujya mwakira. Muyobozi, kwari utinze, nari njye hano urakomeje. Ubusanzwe ngiye mu kazi pe. N'ubundi ntabwo bitinda, nari njye kukuregera boss wanjye rwose. Byagenze bite? Hariya hari boss wo muri kampani ya shokora. Umuboss naramukoraga pe, nta kintu bitwaye. Umuboss yansabye ko turyamana, byanze aranyirukana. Ubwo icyo ni ikintu umuntu yagakwiye kurenganirwa? Kuko uwo muboss tugiye kumufunga sawa. Nanjye nyumvira ikintu yanjijije. Nyine ndaza kuremesha inama ibyo bintu tubivugeho. Nta kibazo, kambe ngiye. Kanitabire ya nama twaranze pe. Mwiriwe, mwiriwe. Yego, muraho. Ndabashimiye kuko mwitabiriye. Ndabona wa mukobwa wari ufite ikibazo yaje, nahaguruka akavuga ikibazo ko nta kibazo. Njye rwose muyobozi, ikibazo mfite, uyu mugabo namukoreraga muri kampani. Arangije ava aho ambeshyera, yansabye ngo turyamane, ngewe mbyanze, ajya aho ambeshyera ngo najyanye shokora, ngo njya kuzicuruza hariya ku gasantere, ibintu byinshi, mbese anyirukana no mu kazi atanamembye. Ngewe nimba yumva atanshaka mu kazi ke, nampe amafaranga yanjye nigendere. Niko bimeze, mugabo. Rwose muyobozi, icyo kintu avuze ndagihakanye nivuye inyuma. Nta naho nahuriye nawe kura nk'abandi bose, ahubwo sinzi ibindi bapanze. Ibyo bintu ari kuvuga simbyemera na gato, simbyemera na gato. Hari abagabo bafite se? Ijambo nshaka ni ryo gushinja boss. Nawe se? Boss waturemeshaga inama, warangiza ukamusigarana wowe wenyine, wamubwiraga ibiki? Kumusigarana kwagiraga ngo yuzuze ibyo atawujuje. Mwaragiraga nyine, umusigarana yakubwiraga ngo Yasigaraga nshuka ngo nibyemere ngo azanyongeza. Ubwo iyo ni inama, Kuko kuriya rekera. kwezi kwa Ubwo iyo yari inama. Ibyo bintu se mwabikuye? Iyo yari inama. Mwagambanye. Ntabwo twagambanye. Uva nkubwire, muyobozi. Tubaze abandi bakozi Nafata bo muri telefone kampani. ahamagara umukozi umwe Bwana muyobozi, wo muri mfite kampani, umuntu umwe natabishinzwe nakirengera. turaba dutsinze. Bwana muyobozi, mfite ikibazo, mfite umuntu umwe nakirengera bakoranaga, yaza akamburanira. Muhamagara, Amuhamagare nta kuri kibazo. telefone muri kumva. Muhamagaye, nta kibazo. Alo, mbabarira, utebuke mu minota 2 ugeze hano. Ngo ni wowe urarangiza urubanza, bari kumbeshyira ngo ibintu bya hano byanyobeye rwose. Mbabarira, utebuke, tebuke uze ndebe ku saa 5 uba uhageze. Nyaruka, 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 inama igiye kurangira. Gira vuba, gira vuba rwose. Sawa, araje none naze akababura, akababwira ko bitaba, barabajyana, barabafunga. Ahubwo barabafunga. Ni Barabafunga. badufunge, Reka nza. badufunge. Kandi ko yaje ari kure. Utsindwa arafungwa. Ndabyemera, nanjye nabyemera. Naza Umva, urana akabidushinja turafunga. Munano nagera hano. Yanaje, naje mumwibarize, bwana muyobozi. Mwa boss. Uraho mushuti we? Nguyu yaje, bwana muyobozi, nguyu wa mutangabuhamya wanjye. Naguhamagaye hano, bambwiye, umva ikibazo cyanjye. Bano bantu twakoranaga bambesheye ngo nendaga ngo gushuka uyu mukobwa ma, kandi ko twakoranaga amwe umuntu hari ibyo twavuganaga, ni wewe uranshinja ubu. Cyagihe uno mukobwa se utwirukana ati tugende, ntabwo wamusigaranye, musigarana numva urimo uramushuka ukigendera. Abantu b'iki gihugu. Uwo wari wizeye, umugabo waruzanye se ntabikwishingiye? Wari urimo uramushuka tubanze tugende, ngo Kanyana ni wenyine uri busigarane. Umuyobozi, namwe murebe icyo mubikora, abakozi bose bo muri kampani ye barabimushinja. Bwana Murebe ibyo muyobozi. mubikora. Ajya kwirukana Kanyana, nanjye navuze ko ntasigara mu ruganda kuko ni Kanyana niwe wari urufate runini. Ahubwo ubwo yamwimye ibyo yashakaga, niko guhita amubeshyerana anamwirukana. Ahubwo mushaka uko yabigenza ahabwe n'amafaranga ye yakoreye. Cyo ndi gusaba imbabazi, none ngo cyabaye, ntaho nzongera nubwo ndi gusaba Kujyana ahubwo tumujyana ahubwo ku murenge. Ariko si umuranjyanye? Bwana muyobozi, arajyanwa nta bindi, ahubwo Umwanjyana koko? Ahubwo umujyana. Hasi umwanya, mwaba munjyanye he? Eh.